abakunzi ba hip hop berekanye difference muri kuri ya show cyane ndabashimira n'abambere kandi byeretse abantu ko hip hop iri different n'izindi njyana hano mu Rwanda ishyigikiwe anakora ibintu birenze abantu bose kabisa mbagomba amashimwe kandi Imana ibahereza amahoro n'umugisha turanashimira n'inzego z'umutekano zabanye natwe igitaramo kikaba neza nta nkomyi kuva gitangira kugeza kirangira Bulldog niba twumva turakwakira mu kiganiro cyacu my brother umeze neza Yeah, meze sawa cyane nzayimana. Urakoze cyane my brother. Ubundi iyo ndi kugarira nawe uri mu bantu bahita batangira kongera mu yindi mundo. Urakoze cyane ariko nawe ubwawe ndumva wishimye igitaramo cyagenze neza. Alhamdulillah. Yeah, alhamdulillah igitaramo cyagenze neza ndashimira Imana cyane. Ashimira n'abanyarwanda benshi cyane n'abakunzi ba hip hop muri rusange. Cyane namwe itangazamakuru mwabidufashijemo kandi byagenze sawa cyane urakoze cyane mukanya narindi kuvugana na Riderman avuga uburyo abahanzi babafashije avuga uburyo abahanzi bari bishimye avuga uburyo abahanzi bagaragaje gushyira hamwe ndetse no kuza kubashyigikira n'abatari bari kuri line up batunguye abantu baraza byagenze neza niki kintu wabonye ku bahanzi kuri iki gitaramo niki kintu wabonye mu bahanzi bakora hip hop ikintu nabonye mu bahanzi bakora hip hop nuko harimo ikintu cyo kubana hagati muri twebwe no gushyigikirana kandi byahozeho na kera ahubwo nuko abantu babyirengagizaga ntekereza ko muri collabos zagiye zibaho mu Rwanda zihuza abahanzi benshi na collabos nemeze z'abandi bahanzi bakora izindi njyana zirabaho kurusha hip hop kuko ibuze indirimbo zagiye zihuza amakollabos ndashimira nk'umuraperi bita Paxson nagiye akora ntabwo urabona collabos y'abaririmbyi ba R&B cyangwa ba Afrobeat cyangwa n'izo genre za music zindi zibaho zihuza abahanzi barenga nka batanu bagahurira mu ndirimbo imwe ariko ibyo ngibyo muri hip hop because ahubwo some niggas slept on kuri twe they slept on us basanze nkaho badusinziriraho basanga abirengagiza cyangwa kwijijisha so ariko kuri inshuro twarabyerekanye kandi iyi ni step ya mbere tuzongera tubikore ku yindi nshuro tubigaragaze iyo yuniti batagira ngo ni ibintu bya twafekinze kugira ngo bibeho by'uwo munsi gusa nice kuri stage twabonyeho Tuff Gang yaragarutse mwongera guhura byari byishimo abantu bagaragaza ko bari babakumbuye byahise bituma ntekereza kuri album mufitanye ntabwo ndibuze kuvuga ngo izasohoka ryari ariko byatweretse ko ishobora kuzaba ikintu kinini cyane nikiwe wabonye kuri stage kongera guhura na Tuff Gang kuri stage abanyarwanda bakabereka ko babishimiye iyo turi kumwe na Tuff Gang hari guhura kuri stage ariko mu buzima busanzwe turahura biba bisanzwe turategura ibintu na biriya ni ibintu twari dusanzwe tuzi ko tubigomba kuzabaho kuko n'aka kanya ndi kumwe na Fireman niba ndi kumwe na Fireman Tiffla ashobora kuba ari kumwe na Green P ejo bundi Green P akaba ari kumwe na Fireman n'undi wese duhora turi kumwe usibye wenda icyuho cyakabakaba tuvuyemo Jay Polly ariko Tuff Gang ko riri kumwe na agiye gitandukana so ibya rero twabikoze kugira ngo dushyire mu bikorwa ibyifuzo by'abanyarwanda kuko igihe twamaze gushyira hanze iriya Upwork ivuga yuko tugomba gukora album abantu baratubwiye ati iyi album launch yawe na Riderman ntabwo ishobora kubaho hatarimo Tuff Gang kuko whenever you mention izina ryanjye uvuze Tuff Gang whenever you mention the Riderman na Bulldog uvuze hip hop kandi hip hop is Tuff Gang urumva ni ibintu biri obvious ko Tuff Gang agomba kubire muri kiriya gitaramo n'ibindi byinshi bizaza nyuma muzatubonamo masha Allah niba bizanashoboka ku iyi album isohoka kandi izasohoka kubera nyine ko Imana nidushoboza kandi izadushoboza nyine inshallah izasohoka Tuff Gang abantu bongera bayibone nk'uko bayumvise kera kandi urukundo rwabo barabitweretse kandi nta guhagarara rwari Nicyo wavuga ku bakunzi ba hip hop nicyo wavuga ku bakunzi babitabiriye nicyo wavuga ku bantu baje kubashyigikira muri kiriya gitaramo cyabaye muri weekend icyo navuga ku bakunzi ba hip hop nuko aribo ba mbere ikintu nakubwira ni kimwe ikintu bita standing ovation gukora show abantu bahagaze mugatangira mukarenda murangiza biba muri show nkeya cyane
yaba kuwa performance batangiye mbere yaba kugeza ku munota wa nyuma turangiza show niba abantu nibo umwitangaza makuru bari barabiberetse icyo bita standing ovation ubwo ngo dukora concert abantu bahagaze twabateguriye intebe ariko banze kuzicaraho abakunzi ba hip hop n'abambere biragoye cyane kubona mu zindi genre za music kubona ba wenda bashobora guhaguruka agiye indirimbo ya hit cyane ariko bashobora kwicara amasaha menshi nanone cyane kandi baje kureba abantu abakunzi ba hip hop berekanye difference muri kuri rapa kuri ya show cyane ndabashimira n'abambere kandi byeretse abantu ko hip hop iri different n'izindi njyana hano mu Rwanda ishyigikiwe anakora ibintu birenze bikomeye cyane ku buryo aba brand mu gihugu. Yes man, urakoze cyane, reka ngushimire, nashakaga kumva impande zombi Riderman ndetse na Fireman hano arasaba kuba Fireman gice. Eh nta kibazo mume nawe. Fire. Yeye. Umeze neza bro? Originari. Twaraburanye ngomba kuguca mande n'abanyarwanda bazaguca mande ariko ya mbere nayo kuyeho kuberako muri weekend narakubonye mu gitaramo cya Bulldog na Riderman. Nicyo cyagushimishije kongera gusharinga stage hamwe na Tuff Gang kubona Riderman on stage kubona abandi baraperi ba hip hop mu gitaramo kimwe bro. Ikintu kirenze bro ngenda bizi n'ubundi ko biriya nibyo byagombaga kuba. Ariko ikintu nashimiye kirenze n'ukuntu abantu beretse abakunzi b'injyana beretse abanyarwanda ukuntu bimeze. Ikintu kirenze njyewe muri performance nini nka ziriya akenshi usanga hip hop ziba zitarimo urumva bagapikinga yo nimwe cyangwa se kubera ko nyine bari like ariko ibintu bya hip hop gutyo gusa hakaba harimo abantu bangana gutyo kandi duhora twumva babase ngo ko hip hop ngo yazimi no ngiye ubu ngubu wajya kumva ngo umuntu n'umuntu akubajije ngo no ngo hip hop yarazimi nta cyindi cyo ngiriye niko biba bimeza ahubwo ikintu nshimira abakunzi b'injyana nuko bibuze bakonfirimye abaterankunga ko ibi bintu twabikora abandi babikora kubera yuko nyine bafite igisunika ariko byibuze abami barabikoze musaza ndagira ngo nkwibutse yuko Bulldog na Riderman bimufishe ibyo ngibyo nta makanizo nkingi za mbere muri hip hop biriya bintu rero sasa uriya muryango bafunguye yego njyewe noneho ngiye ubundi yaza kuba ari nkanjye numvaga hari ahantu ngomba kubabwira like kuko bibagake ariko noneho byahise binyereka ko ewana birahari noneho tuzabikora ubu noneho turi kubikora kandi twe urabizi tuganira mu ikaramu niho tuzabishyira tu asansara urakoze cyane Fireman hamwe na Bulldog Imana ikomeze bateze imbere my man. Mukomeze mubisunike dore nimwebwe dufite papa. Oya nanjye mbabuze use naba nduwuhe nanjye mbabuze ntacyo nakora. Oya asante sana kabisa yana n'abantu bose bari promotinze bagumye babisunike tubereke ko twabikora Imana izabe dufashe. Riderman. Yes sir. Umeze neza? Namahoro namahoro. Nanjye ndashimira Imana meze neza ndagira ngo ubaze twihuse igitaramo cyagenze gute niki wishimiye niki wabonye mu gitaramo cyanyu muri iyi weekend ishize? Igitaramo cyagenze neza cyane byose byaradushimishije mu by'ukuri nishimiye cyane kubona abahanzi bose ba hip hop twavuganye bose bitabiriye ndetse nanishimiye no kubona na Kivumbi utari uri kuri line up nawe aza tugataramana tukishima nishimiye kubona ubumwe bw'abahanzi ba hip hop nyarwanda nishimiye kubona urukundo rw'abakunzi ba hip hop nyarwanda byari ibintu bishimishije kubona abantu bose bateranye buzuye hariya turo turishima mu njyana ya hip hop. Yes, wenda nkomeje ho gatoya ni igitaramo ngiye nabonye ko nk'uko umaze kubivuga abahanzi barabashyigikiye by'umwihariko ariko n'abanyarwanda barabashyigikiye wenda mu mafoto turagenda tuyabona uburyo abahanzi bari bishimye ndetse wenda na public yari yishimye. Wabonye ko ari umurongo mwiza umeze gute ku njyana ya hip hop? Wabonye ko ari umurongo mwiza mu buhe buryo mu gushyira hamwe bro? Nkuko twabivuganye cyagiye turi muri interview iyo abantu bashyize hamwe baratsinda iyo dushyize hamwe turatsinda iyo dutatanyije ingufu turatsindwa tugwa hasi so byari ibintu bishimishije kubona rero twese turi hamwe muri good vibes mu byishimo mu munezero no kubona abafana nabo bari kumwe natwe ngira ngo wabonye uburyo kuva igitaramo gitangira kugera kirangiye abafana bagezeho barahagarara n'abaguze amatebo n'abafite intebe nta n'umwe wari ukicaye so byari umunezero kubona ibintu nka biriya.
Niki washimira abakunzi ba hip hop, niki washimira abahanzi, niki wabwira buri muntu wese wagize icyo akora kuri iki gitaramo Rider? Bose bose ndabashimira, ndashimira abahanzi bose twabanye, ndashimira ama Africa, ndashimira abanyamakuru bose batubaye hafi bakadufasha kwamamaza, ndetse n'abantu muri rusange bagiye badufasha kwamamaza atari n'abanyamakuru. Ndashimira Skol Malte yaduteye inkunga muri kiriya gitaramo. Ndashimira Shauku Band yatubaye hafi. Abantu bose kabisa mbagomba amashimwe, kandi Imana ibahereze amahoro n'umugisha. Turanashimira n'inzego z'umutekano zabanye natwe igitaramo kikaba neza nta nkomyi kuva gitangira kugeza kirangira. Yes, urakoze cyane my brother. Reka ngiye ngushimire kandi nanakubwira ngo courage, igitaramo cyagenze neza, gushyira hamwe kwanyu hari icyo byatweretse. Imana ikomeze ishyiremo imigisha. Murakoze cyane my man, blessings man. All right. So